Uyu mwana wose bijye baramo amazi, menamo amazi kuko Ibi kurya ibi byuma cyangwa ni iby'ingurube? Hari undi muntu ibi byuma cyangwa ni iby'ingurube, ni iby'ingurube. Bakibaza ko ari imvubu yitumye. Tambuka ujye gukora kwa mama. Injiramo. Nta muntu wabikoze. Nta wundi muntu wakujya kujyamo. Urumva? Ni imvubu yitumye none. Abakobwa baravuye. Yajya amenya ko ari mu Wamubona mu muhanda. Reka mbabwize ukuri, nje nshaka tumye numva nakubwa, ariko Ndikumva iyi. Twebwe. Umva, ndi kumva nakwitumira hano ku muhanda. Ariko se nk'aba ngaba ubu Se ngo ari sereri umwijima. Maze mwakinguriyeho gatoya. Wewe uri mu biki? Ese ubwo uri mu bice ubundi? Mani, reka njyemo, ndapfuye. Uretse ndimu. Mbabarira mani, biseriye. Uretse nyine we. Nose uri kunnya ibikoba cyangwa uri kunnya mani, mbabarira. Ariko muko uri mu biki? Mva nkubwire mani. Wajyana Ubundi intebe. ba nyiri ibipangu ubundi ni We urimo uri mu biki? Reka natwe twigiremo amani. Ese we ufite ikihe kibazo? Ese bite? Reka Wowe niba- hamwe tuhita amasaha 2 cya vuba. We, we. Uyu ni turi ntaha. Murashaka kundungura? Ese Mwahise bite gasore. byawe? Turasohokamo amani. Umva. Sohokamo. Aho se wavuyemo abantu bakigiramo wowe? Ariko wowe uri kuburana mu biki ubundi? Ibyo Ese wagize waje sangahe? Njye nibwo Ese nageze. ngo yari mu biki? Amazina amasangahe se? Amazina iminota ingahe wowe? Ceceka aho ngaho, jya hariya, nijye uri bubanze mu bundi. Uzi iki kiri kujya? Se wewe. Nawe kweri kujya he? Jya hano nawe. Igihe nagereye hano wowe uri mu biki? Ubundi ikintu cy'igihungu kiri kurwanira n'abantu wajya. Sereba ukuntu ungana. Mwese mwese mushwana. We ntabwo utanze hano, ubwo nyine no gutonda umurongo ujya inyuma. Ok, reka tujye mu muhanda. Waretse kubyigana, waretse kubyigana. Ese wowe wanyaye hano, wowe Yanga, waje wanyaye hano se, wanyaye hariya? Muceceka. Ah, ah. Jya kunyara. Ese wowe ngo haracyari kunyara? Se ari kunyara amazi, ari kunyara Kwituma. fanta. Ni kwituma. Wituma ibiki? Wasoza ukitumira hanze. Ngira ngo usoze. Jya kunyara hariya. Wese wahajya nta n'inzu ugira. Mani, twe Ese wowe uri mu biki? Uri kubona Mbega uri kumerewe cyane kuturusha twebwe. Mani, nawe igera kwihangana. Udakingura, ngiye gusoza. Twebwe Ese wanyaye hariya? utakara. We wanyaye hariya ko ari wowe ubasha kunyara hariya. Igihe Buri munsi twakwihanganiye. mubona mu gitondo unyaye hano imbere y'umuryango. Icara hano nyare. Nuse si unyara buri gihe imbere y'umuryango wawe? Genda unyare hariya nawe. Umva mwana, umva se. Ese we wanyaye hariya ko buri gihe mu gitondo unyara imbere Ndi y'umuryango wawe? kwituma, ndi kwituma. Mani, wowe uri umuhungu. No, we nawe uri umukobwa. Uri mu biki? Nawe uri umukobwa. Mani, Umva Mariko. Ese uracyanya ibiki wowe? Mubaye muto. Ni njyewe. Uretse gato. Ndasubiramo. Ese wowe Vamo, vamo natwe tujye. Umva nyine. Vamo natwe tujye. Reka nsoze kwitabaza. Vamo natwe tujye. Reka nsoze kwitabaza. Witabaza se, witabaza? Uretse. Oya. Umva. Vamo natwe tujyemo, vamo natwe tujyemo. Oya, wisara najya. Ngaho muburane ariko ushaka. Reka tujye ku murongo. Ese nitabaza ryari? Reka tujye ku Nawe murongo. gira fata uguha iminota 2. Ese wowe wajya ukanya ko usanzwe? Oya, Ese we nawe oya. wowe wanyaraga Guma aho wanyaraga ngaho. iki? Nababwiye ko ngiye kunyara cyane, ngiye kwituma. Wari ugiye kunya ibiki amasaha 2 yose? Abandi banyiki. Wanyaga nyine ibiki? Wowe unyikeho. Wanyaga ibiki? Uje gukora iki? Warwaye inzoka wowe? Eh? Warwaye inzoka, warwaye diyare. Yitumye aranyara, uragira. Witumye Mwese uranyara murimo amasaha muraburana mutumye. Vamo rata nitawaza. Wewe tate tawiriza hariya hasi. Eh? Witabaza. Umva nawe. Muri umugabo kunyara iminota 2 yawe. unyara amasaha 6. Uravuga. Mujye muvugisha ukuri. Umuntu agiye kwituma. Uri kumva? Kugira ngo agire Ese icyo. wajya mukamaramo amasaha 2 wowe? Wowe ntabwo wasoze Byawe? kwituma ubundi. Ubundi amasaha yo kujya muri toilette murayazi. We ni sangahe papa? Saa 11 za mu gitondo, saa 6 z'amanywa ndetse n'iz'umugoroba. None waje sangahe? Eh? Waje sangahe? Haje saa Igihe 11. waze n'iminota wamazemo wowe. Ambisa. Wambare, umva. Ese uyu arajya hehe? Ase nkawe. Hano turi ku murongo. Ku murongo w'iki? Turi ku murongo. W'iki? We amasaha wamazemo wundi wari kuvuga. Eh? Kuvuga ibiki? Njye nuko mumwemo naritawaza. Eh? Kuba mutaritabaza. Umuntu yishura 10,000. Reka turebe. Oya, Turaba turebe. uje kundungura. Kuba tutaritabaza gute? Eh, okay. Gute wowe? Reka nkuhe amategeko ya toilette. Ehe. Toilette ugomba kugira discipline. Uri kumva? Nta muntu ujya uvuga ari muri toilette. Iryo ni ikosa rya mbere mwatumye Eh. nkora. Wumvisha amagambo navugiye muri toilette? Eh, niko. Uyu waracyari mu biki? Eh, Umva ni njyewe. Bajya uyu nawe yatinda. None se Si ureba uhagaze. Uyu badutanze mu biki? Turwaye iminota 3 yawe. Wayibonye amagambo Kandi yanjye? mubwire amagambo yawe. Yande se? Nijye Amagambo wavuga yawe. cyangwa niwe wavuga? Amagambo yawe. Umukobwa yishyura 10,000, yishyura 10,000, ariko ukumva ukuntu aba ari gusakuza. Ariko mwana, ubundi utabeshye se wowe utwuzuriza toilette? Eh? Ndebe ko yasohoye. Niko. Wowe uri mu biki? Uri mu biki wowe? Ko afite amahane. Nakubwiye ngo unyare Ase hariya. ubundi wose wasohoye. Anyare, Anyare hariya. anyare. Ese wowe ufite amagambo yawe? Toilette se ntave Wowe mujye nakubwiye ngo ceceka, ceceka. Iryo hera yuvuga. Tugiye gushiraho timetable yo kuza kunyara no kwituma. Ninjye uzajya ubanza mu gitondo. Wowe doye, wowe suri doye. Wowe ujya mukamara Okay, tumutore. Utore nde? Nitoye. Utore nde? Uretse doye ya toilette. Tugiye Gucakuriza nk'intera mwaretse. Wanereye toilette tukareka kutunera. Wewe uracyarimo. Umva dutore uzajya abanza. Buretse ntabwo ari uko bigenda. Turabara. Wowe urajya ku munota nyuma kutindamo. Buretse tugiye gutora. Tugiye kubara gatatu. Uri kumva? Tuzamura cyangwa dusakure si wasoje kwituma ubundi wese wasoje kunyara. Atumye nsoka amagambo yawe batumye bananga wowe barananze. Ariko se wamuretse akabikora. Wowe nakubujije ceceka niwe wabanjijemo. Ese ubundi wagiye ukanyara hariya wowe. Anyare umusoro bikurunguka umudamu. Wewe wasoje ariko noneho okay noneho reka mbabwire. N'umugabo wazakodesheje inzu ifite toilette mu nzu. Umva ukuntu umuntu ari kwikanira. Ariko wowe muramye impatwe sha. Bari kumuniga. Niko. Wazakodesheje inzu ifite toilette mu nzu. Uretse gato umuntu ari gukuramo. Aya nawe uri umukene. Ufite n'uwiki wacecetse. Kuko ari watumye bananga. Amafaranga ukorera wakodesheje inzu dore yari inyuma ari inzu ifite toilette mu nzu. Umva si mutega amatwi. Wabanje ukumva. Ya shamburete yawe wayinyamo. Umva. Wowe se wishyura angahe mama? Uzi uburyo mujya mu bigenzo uwo muntu ari muri toilette cyangwa umuntu wese wasoje kwituma wahagaze hariya. Nawe agiye. Uri kujya he? Uri kujya he? Wowe urakubita. Wowe urakubita. Ngwino hano. Reka nkubwire. Umva, ako mwabaye muri seka. Nasoje. Mbabarira. Gatatu ngwino. Umurongo. Nitawaza nyuma. Wa gatatu ngwino hano. Oya nyine byereka babwira gato. Oya jesi nyandinda kunyara. Sinjya kunyara nakano gato. Akai gatoya gakomeye. Umva wowe gakorera hariya. Gakorera hariya. Twaje imbere. Twaje imbere. Akuramo ibiki? Akuramo ibiki? Habaye iki? Akuramo ibiki? Ayine hejuru. Turahamagara landlord. Arayanduje? Oya turahamagara landlord. Garuka hano. Ngwino. Turahamagara landlord. Ngwino. Munyarwanda. Nkibaza umuntu ujya ukora ibi bintu. Va hano. Ntabwo najya muri toilette isa nabi reka. Ndemera nihangane. Ese ushaka kujyamo toilette bayonone? Buri gihe mu gitondo tubisangamo. Ko mbona umukobwa w'umusirimu arayanduje. Waretse nkapfa kwitumayo, waretse nkapfa yo. Niko tuvugisha ukuri. Ntare. Uri impyisi. Rega nakubwiye bano bari mu bigambo bitaniye. Mbega umukobwa mwiza yituma hejuru. Injira mumene mama. Ntabwo ngiye kwituma. Oya. Genda ufashinge jya mumene mama. Reka tuganire. Turebe. Reka tuganire. Reka tuganire. Mureke tuganire. Nayo nakubwiye n'ukuri mu mbabare. Buri gihe mu gitondo uri ku wa mbere wituma hejuru. Genda. Turahamagara landlord. Landlord izakora iki? Oya twubake landlord. Oya mbara nkubaze ikintu kimwe. Niko mukuru. Ni amacunga wariye, ni avoka, ni imineke wavangavanze cyangwa ni ibigori n'ibishyimbo baterateranyije kugeza ubwo ushobora kugira gute? Ni ibihaza. Wowe ushobora kugira gute? Ni nakubwiye. Wari wakubwiye. Kuko ushobora gufata toilette imeze gutya ngaho ukagira gutya. Kandi reka nkubwise ukuri. Oya buri munsi reka ninjye uza kuyikora. Ari mbere kuyikora. Ese reka mbanze mvuge. Mureke mbanze mbabwire. Mureba urugambo mwari mufite. Reba ceceka mbanze. Asubundi turebe ibyo yakoze. Urugambo wari ufite. Ubu ngubu nari kububuzwa n'iki kuyanduza kandi n'ibigambo byose bari bafite umuntu afite. Wakona ubwiza ufite. Ubwiza se buhuriye he no kwituma? N'uburyo ureshya. Wababona mu muhanda ikibazo nibaza. N'umwanda wawe. Agwaye munda. Agwaye bwa. Iyo mbiswi wayijyanye kwa muganga. Tukamenya nimba ari imbiswi ni imbiswi. Tukamenya bari kuvuye birarangiye cyangwa nimba ari inzoka urwaye tukamenya ngo ni inzoka zakuzonze zakwishe. Ako ko muri kumvugira hejuru wenda kuyobewe. Sawa. Nawe aragufasha kubikora se. Iki gipangu kibamo nta mupangayi n'umuki mutakishyura. Niba dufite ubuke bwa toilette bivuze ngo no kubumanaginga ni kimwe, ikindi kubukorera amasuku ni ikindi. Bivuze ngo rero urava wakorye cyane atako nona ibi byuba cyangwa ni iby'ingurube undi muntu ibi byuba cyangwa ni iby'ingurube undi muntu wakabaza ko ari imvubu yitumye. Tambo cyo korwa. Injira nta muntu wabikoze. Nta muntu wakoze kujya. Ni imvubu yitumye. Abakobwa baravuye. Yajya amenya ko ari mu wamubona mu muhanda. Reka mbabwize ukuri, nje nshaka tumye numva nakubwa, ariko kumva twebwe umva ndi kumva nakwitumira hano ku muhanda. Nk'aba ngabo se ngwari sereri umwijima. Inde nawe bazo mvugo muruko, nawe bazo mvugo muruko cyangwa n'ikindi kintu. Bazo mvugo muruko sise, bazo mvugo muruko. Menaho amazi naho ngaho. Menaho amazi landlord, kuko ibi ntabwo twabivamo. Menaho Nando adashinga indi tuwarete. Oya, ni icyo kidobo cyanze. Bakonya gira ekerayo. Ekerayo. Mwajye mumenye. Ahubwo ni ukuzana robine tukashyira mu cyo. Usukemo amazi arimo n'abatari mujye kuvoma kuri robine ngiriya. Gira no ku myenda yiyanduje. Ngo umwanda ntabwo ari mwiza. No ku mwenda yiyanduje vayo wumve. Zana ndi mazi hari. Zana ndi mazi. Nawe ari kumukora agira karabe. Zana ndi. Se abakobwa baracyabaho umukobwa mwiza yitwa uretse ibi byose naje gusanga nuko nta directeur general dufite wituwa. Directeur se wowe urashaka kuba directeur? None agomba kuba amatora tukamenya ngo wigeze landlord ubundi we ntabwo ujya tukamenya ngo ninde directeur general wituwa leta, ukamenya ngo uwaneye saa moya ni saa moya, uwa saa mbiri ni saa mbiri, ukamenya ngo uwa saa sita ukubara ku masaha. None aba saa sita bafite ukuntu bazakicara. Se ubundi waretse nkajyamo mani, je numva napfa nari ibijumba nijoro navuga. Oya ntabwo yananga, ntabwo yananga. Nageze hano mbere ntabwo yananga, ageze hano nyuma ntabwo wananga. Nababwiye ngo ubu namaze kuba directeur general wa wese. Ubundi uyishyura bivuze ngo wishyura ngahe? Impamvu muza mukayihindura wese akagenda akayikontorora uko ashaka nuko nta gihano kiri uretse pa. Oya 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 ntabwo nanga. Umukobwa ameze nk'isereri mu matwi y'abantu. Sindi boss ahangaha urumva, ariko uyu munsi none ngiye boss witwa rero ukujyamo n'ibiceri nuko muyinera. Ariko mana yanjye hano ni mu mujyi. Tugiye gukoresha imbaraga rero, tugiye gukoresha imbaraga. Oya ibi menya ngo ngi ibintu bivanye na mabuja ahangaha kuyinyamo ni amafaranga. Oya nta nta mukobwa nkuri ungana kuri ugira umwanda. Umva se dufite ikibazo koko amazu 15 dufite toilette aka. Nanjye niyo ngomba kwigira big boss directeur Angel. Directeur uzayobora abandi wowe. Inde none azajya uzongera kunyinjira none atakize. Azajya uzongera kunyinjira nakubwiye tuza. Tuza. Urajya hewe? Umva ngaho mureke isuku. Koropa. Umukobwa wakubona. Kandi uku ubikoze buri mu gitondo buri saa 11 saa moya. Kujya wabyutse wajya koropa ibyo koropa. Bagiye koga. Kinga se agiye koga? Nagira. Oya. Kama amazi. Reka mubwize ukuri. Ahantu waririye wamubona. Ahantu yaririye bakugaburiye nawe. Wamubona kabisa. Umva mubwire. Umva mubwire. Kwanza na ni yare ngiye kunyara hano. Gira vuba se turi kudutinda. Ngiye kunyara hano mba. Waracyari mu biki? Uyu nawe Manzi mwongere munsakurize. Mwongere mwanza wawe. Nahanyaye. Subireba. Bivuze ngo niwe ujya uzukanutsa ahantu. Ntago bindeba. Niwe ujya uzukanutsa ahantu. Naripfuye ahubwo ndahumuza neza. Bivuze ngo buri gihe cyose niwe uhora uhanutse. Ubona se? Ariko mumbaza. Ubona? Ngaho mu Rwanda. Nyine. Mu Rwanda ibintu bigomba gusubirwamo. Ntago bindeba. Uko wanukije. Ntago ndahumuje ntago bindeba. Maze nawe usiguhabojeje. Ufite ubwenge bungana kuri araza akifata akanyara ahantu hose ibintu bigenda binanyaragura mu muhanda ahantu hose ugasanga hanutse none sinzi indwara abahanduza ibaze kunyura ahantu umuntu yanyaye wahagera nawe ntabwo no kunyara rute shaho ugahita ushaka kuhanyara ubundi iyi ndwara muri ni bwoko ki niko se wowe uri guhitwa umva gira vuba sohoka nawe ubu iki nagisangamo You be mumu, you call other people mumu. Ariko se wageze vuba wowe ukavamo ariko urasoza iki ntabwo uri kurangiza ngaho ndebe umurongo umva vamo twigire muri hanyuma uri muranyinga agiye uri kunyinge ariko se reka nkubaze nawe uragarutse uragarutse ko nk'ubwa buri saha se ntabwo ubizi mumaze amasaha abiri mutongana aho kugira ngo mukore ibyabaze reka nkubwire ushobora kuba waje komite itarahinduka nababwiye ngo ubu ngubu yawe namaze kuhafatira gahunda iyi tuwarete. Umva ni hagake. Ikanira vuba. Iyi tuwarete imaze gufata umwanzuro uzamumenya ngo wenda biye wamaze kumupesa ukajya amahanga. Ibintu utaza kugenda ukahokera avoka ukavokera imyumbati ukahokera ibijumba ukavanga ibiteke byose ukahokera uvangavanga ushyira kuvanga amarangi. Ahangaha ntabwo wemerewe kuza muko wiboneye. Ushaka kuba ko kunyara amafaranga. None ubwo perezida en general yabarinde. Ubabwire bayashyire ku nzu, sibyo? Bayashyire ku nzu. Wavuyemo umukobwa. Ariko uwo nguwo none nta iki kiri kubyariramo. Hanyuma se wabaye ugiye ukagaruka mu kanya. Inzu ugenda ndasigara nkucunga. Ubwo iminota maze ahanga ubona nindi guhamba imbwa. Nyine ndasigara nkurebera. Urahita ujya mu ngenda gutegereza navamo ndahita njyamo. Ngo murebe kuko nanjye amaso mfite ntago ari amadarubindi nambaye. Urumva ni amaso y'amaso. Erega uyu mukobwa atinya abantu babiri. Buriya nuko utabizi. Atinya abantu babiri. Buriya impamvu wumva ari kwigirisha kuriya nuko mva turi babiri. Ninsigara ndumva. Arabirya arahita asohoka. Mite nkuhamagara ujyemo. Kumenyereka kuko abatarisi iyo bagiye kunyara bihuta. Uyu nguyu akujya kwereka gifunze. Ariko ndaburasoza. Ego none ko numva toilette ntuyisenye nyabo tutarajya ntuyisenye. Mwe mwitonze nzozi ibyo ndimo. Abanyere byo ndaba baragowe nk'iki ngiki kigikira mu nzu yawe akaba ari igipanga toilette ikayuza nk'ikiri kuza boshye nk'ikiri mfite moteri. Uyu nguyu yazayishyura no kuyipakuru. Ngiye bite n'abapangaye nabonye ahangaha. Nabwiye nyirinzu ndamujyana wowe amezi aya atatu toilette irabayoza. Atabiduza aracukuza indi. Ibi nabyo ni ibindi kuba ufite abapangaye barenga amapaki y'intuze wagira ngo ukajya toilette. Noneho banya ku giti cyabo. Badashobora kunya ku giti cy'abandi. Urumva umuntu? Arimo n'abarya ku giti kitari cyabo. Ku giti kitari cyabo. Ese ntabwo wigenda mu nzira ngo usitare ku bisheshe by'abantu byashaje. Noneho hari urumaze kunyara hariya. Oya da. Hano umva wajyana urumasa. Urahabyituruye. Umva mukovamo. Wavuyemo muko cyangwa uri kumva n'inkuru zacu. Ni wowe uri kubiteza. Wasohotsemo. Ese ubundi yagiye kunyara wagiye gukora ibikomeye. Funga. Byose ndi kubikora. Sohoka nyine. Umva ntabwo ugenda koza. None urinje. Ntacyo. Ubwo dufatira oya munsanzamo gute? Oya ntabwo nabyataka mu umwe. Noneho umva uramye hagati mye ku ruhande na biyayamye ku rundi. Ntabwo byakunda. Byakunda. Tandaraza se. Ntabwo bikunda hano ni hato ntabwo byakunda. Kijyamo umuntu.